amahoro bana b'Imana tubahaye kazi kuri buri munsi. Niba ushaka kudukurikira buri munsi ku bushake bwawe, jya kuri YouTube wandike mu ijambo buri munsi, ufungure buri munsi, ufungure buri munsi, ufungurira abandi buri munsi ijambo ry'Imana buri munsi. Ibintu ni byinshi bitamigikwiye, abantu ni benshi bitamukwiye, ntawukorera bashebuja babiri. Bana b'Imana nimuhumure tuyoboke Kristu maze tuyobora inzira igana ijuru. Kuri wa gatandatu tariki 17 Mata 2021, isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, umutwe wa gatandatu umurongo wa mbere kugeza ku wa 7. Muri iyo minsi umubare w'abigishwa ukomeza kwiyongera, nuko abavugaga ikigereki muri bo batangira kwinubira abahebureyi kuko abapfakazi babo batitabwagaho uko bikwiye mu igabura rya buri munsi. Nuko ba 12 bahamagaza ikoraniro ry'abigishwa barababwira bati, nibikwiye ko tureka ijambo ry'Imana ngo tujye mu byo kugabura. None rero bavandimwe, nimwishakemo abagabo 7 b'inyangamugayo buzuye Roho Mutagatifu n'ubuhanga, maze tubashingiye uwo murimo. Naho twebwe tuzagumya kwibanda ubudahwema ku isengesho no ku murimo wo kwigisha ijambo ry'Imana. Iyo nama ishimisha ikoraniro ryose. Batora Stefano, umuntu wuzuye ukwemera na Roho Mutagatifu, batora Filipo na Polikori, Nikanori na Timoni, Parumena na Nikola wo muri Antiyokiya wari umuyoboke w'idini ry'Abayahudi, maze babashyira intumwa. Zimaze kubasabira zibaramburaho ibiganza. Nuko ijambo ry'Imana rikomeza kugwira hose, umubare w'abigishwa urushaho kwiyongera i Yerusalemu, ndetse n'abahereze bitambo benshi bayoboka ukwemera. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi 133. Uhoraho, ineza yawe iraduhoreho nk'uko amizero yacu agushingiyeho. Ntungane nimukomera amashyi Uhoraho, abantu umutima uboneye bakwiye kumusingiza. Nimusingize Uhoraho mucurange ikembe, munamucurangira inanga y'imirya 10, kuko ijambo ry'Uhoraho ari ntagorama, n'ibikorwa bye byose bikaba indahinyuka. Akunda ubutungane n'ubutabera, isi yuzuye ineza y'Uhoraho. Uhoraho niwe ugaragira abamwubaha, akita ku biringira impuhwe ze kugira ngo abakize urupfu, anababesheho mu gihe cy'inzara. Uhoraho, ineza yawe iraduhoreho nk'uko amizero yacu agushingiyeho. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu Yezu Kristu uko yanditswe na Yohani, umutwe wa 6 umurongo wa 16 kugeza kwa 21. Igihe Yezu yaramaze gutubura imigati, bugorobye abigishwa be baramanuka no ku nkombe y'inyanja. Bajya mu bwato berekeza hakurya y'inyanja, ahagana i Kafarinawumu, nuko bubiriraho kandi Yezu atarabageraho. Bahuha umuyaga mwinshi, inyanja yitera hejuru. Bamaze kugashya ahantu h'amasitade 25 cyangwa 30, babona Yezu agenda hejuru y'inyanja, ageze hafi y'ubwato. Ubwo babura bataha, nibwo Yezu ababwiye ati, nimuhumure nige. Bashatse kumushyira mu bwato, babona ubwato bugeze ku mwaro aho bajyaga. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bavandimwe, Kristo wazutse agatsinda ikibi naganze mu mitima yacu, tumuyoboke atuyobora inzira y'ijuru. Aya masomo uyu munsi araryoshye cyane, aho tugiye kuzirikana ku miyoborere myiza. Ubuyobozi bwiza ni la bonne organisation, gushyiramo umurongo mwiza ukura abantu habi ubaganisha heza. Aheza ni kumana nyine mu ijuru. Turazirikana ku ngingo igira iti, umuyobozi mwiza ayobora abantu ku Mana. Ese bavandimwe bana b'Imana, ibi bintu bihita bya hano ku isi dukoresha, les biens temporaires ou les biens matériels, bitugeza ku bintu bidashira, la vie éternelle, bikadufasha kurangamira Imana, cyangwa dukomeza kubyibandaho akaba umwana bereka inyenyeri mu kirere, aho kwireba agakomeza yirebera urutoki ruri kwimwereka? Byaba bibabaje. Ese natwe bavandimwe, wasanga ibintu by'iyi si aho kudufasha gukira, le salut, bitwica bikaturindagiza? Ese bavandimwe, iyo ibintu bigiye kuduteranya bikatubyazamo amacakubiri, aho tujya twicara tukaba twashaka igisubizo muri twe kibereye Imana nk'abakristo? Muri aya masomo harimo ikibazo cy'akavuyo, amakimbirane, amacakubiri yaturutse ku mikoreshereze mibi y'ibintu, ariko harimo n'igisubizo, l'organisation, kugabura imirimo, distribution des tâches, ibintu bikajya mu murongo nyine. Ngiki igisubizo cy'intumwa ku ikubitiro, bigaragara ko bari kumwe na Yezu, bayobowe na Roho Mutagatifu. Yezu umuyobozi mukuru uhorana n'intumwa ze. Yamvuga igira iti, l'autorité n'est jamais absent. Nta nari mu muyobozi ajya siba cyangwa akerererwe, burya bahari. Imana rero yo niyo muyobozi mukuru, Yezu Kristu ahorana natwe buri munsi buri kanya. Ni koko hari urukundo n'umubano Imana ibihari.
mu isomo rya mbere twumvise intumwa nk'abayobozi bakuru bahagarariye Imana, birumvikana bahagarariwe na Petero, wa muyobozi Yezu yashinze kuyobora kiliziya ye. Bahuye n'ikibazo cy'ingutu kwikubitiro, desordre, umwiryane hagati y'abagereki n'abahebureyi, bya bibazo by'amoko, ironda koko, ironda gihugu, ironda karere bishingiye kunda, ikibazo cy'inda ababyeyi, zanda zitanga abantu imbere zigatangira kubatekerereza no kubakoresha, ikibazo cy'ibiryo. Bagize bati abavuga ikigereki muri bo batangira kwinubira abahebureyi kuko abapfakazi babo batitabwagaho uko bikwiye mu igabura rya buri munsi. Umva buri munsi mubyeyi, umururumba buri munsi ugahora mu nduru, buri munsi ugahora mu kugaya, buri munsi ugahora mu ivangura, amacakubiri, ubuzima bwawe bwose ukaburangiza mu macakubiri, extremiste, abaheza nguni, babandi bibanda ku moko, ikibazo cy'amoko babyeyi, les juifs et les grecs, abayahudi n'abagereki. Babyeyi, umuyobozi watangiye kugendera ku moko agakoresha ikimenyane, akagira uruhande abogamiraho, danger de mort, uhegereye wapfa. Uwo muyobozi no kumwitondera yararindagiye, ashobora no kurindagiza imbaga. Rero bavandimwe, Imana yo ntabwo igira ubwoko, nta dini igira, nk'uko ubuzima tubamo nta bwoko bugira, nta dini bugira. Amaraso yacu twese afite ibara ry'umutuku, ntawe ugira y'icyatsi. Babyeyi, twandike mu mitima yacu iki gisubizo cy'izi ntumwa kuri iki kibazo cy'amacakubiri cyari cyavutse. La bonne organisation, kugabura imirimo mu rugo rwiyubashye, distribution des tâches. Intumwa zagize ziti ntibikwiye ko tureka ijambo ry'Imana ngo tujye mu byo kugabura. Amen. Nubwo nakira bwahe, nkagira ibintu bya mirenge, amazu n'amasambu, nkabona umushahara utubutse, nkabona amafaranga iryaguye, ese nibuka ko ari Imana yabimpaye, ko ariyo ngomba kurangamira, nkayipfukamira buri munsi, ngakomeza kuyiyoboka kugira ngo inyobore, apana kuyoborwa n'amafaranga. Ngo uyu mutego abenshi tugwamo, ibintu bikatubuza Imana. Intumwa rero zo mu gukemura iki kibazo zitoya abafasha, abadiyakoni 7, 7 n'umubare w'igihebureyi, zain, perfection, ibintu bishyitse, bigasobanura kurwana intambara y'ubutungane, mpaka ugeze ku butungane aheza mu ijuru. Na rya jambo ry'ikigereki diakonos, diacre, umudiyakoni, serviteur, umucakara, umugaragu. Ngaba abagaragu uko twabumvise: Stefano, Filipo, Polikori, Nikanori, Timoni, Parumena, Nikola. Abo badiyakoni ko ari 7 bagombaga kuvunikira abandi nyine nk'uko igisobanuro cy'umudiyakoni kibivuga, bakabacakara b'abandi bagambiriye kubageza heza ku butungane, bityo bakabarinda ko inda yabo yapfukirana umutima. Rero ibintu by'isi bihita byakagombye kudufasha kurangamira ibyiza by'ijuru bidashira, kurangamira Imana. Abadiyakoni rero bashyizweho, bashingwa umurimo wo kugabura, kwita ku bakene n'abapfakazi, le service. Imiyoborere myiza rero y'izi ntumwa izaca akajagari n'akavuyo, amatiku, ishyiremo umurongo ukwiye mu kwita ku by'umubiri no ku bya roho, bwa buzima bwa hano ku isi butegura ubuzima bw'ijuru. No mu ivanjiri y'uyu munsi turabonamo Yezu umuyobozi mukuru uganisha intumwa ze aheza, banyura mu bwato. Yezu yaramaze kugaburira abantu barenga 5,000 imigati, amaze kuyitubura, bakarya bagahaga, bakanasigaza yewe. Intumwa za Yezu zakomeje kwigumira kuri iyo migati, nyamara Yezu arashaka kuzereka ko iyo migati ifunguro ry'umubiri rihita riganisha cyangwa riberekeza ku ifunguro rya roho, Ukaristiya. Yezu umugati utanga ubugingo bw'iteka, abantu bagomba kurangamira, bagomba gufungura bakabaho iteka, Ukaristiya bumwe bwacu. Turabona rero abigishwa bagiye bonyine biha gusiga Yezu hakurya, kandi Yezu batubwira ko ari gusenga, kwiruka ugati isengesho. Ababigishwa ni nkaho bumvise bamaze guhaga ya migati, wasanga bariyumvishije ko nta kibazo bazongera guhura nacyo mu buzima, ariko bakimara gutirimuka igitangaje basize Yezu nyine, bahuye n'ikibazo cy'umwijima n'ikibazo cy'umuyaga. Umwijima ushushanya kubura Imana, imiyaga n'imihengeri itangira kuza kubera gusiga Yezu. Ariko Yezu isomo ashaka guha abigishwa be, natwe tukabyumviraho kandi tukabyungukiraho. Nubwo wowe wasiga Yezu, we ntashobora kugusiga. Nubwo wajya kure Yezu, Yezu aguhora hafi, ashaka kugaruka mu nzira nziza, inzira y'urumuri, ukava ikuzimu mu nyanja y'icyaha, ukagana ubuntu mu mbabazi z'Imana zitagira umupaka. Zampuwe z'Imana zitugeza ku yindi nkombe, l'au-delà, mu ijuru. Nibwo Yezu aje agahita bahumuriza ati nimuhumure ninjye. Urakoze Yezu kuduhumuriza, tudahumurijwe nawe twapfa. Bavandimwe, mu bibazo, mu bitotezo, ubukene, inzara, agahinda, uburwayi budakira, ibibazo byaburiye ibisubizo, humura Yezu ari kumwe nawe.
humura turi kumwe ndagutabara. Wowe nubwo utamubona ariko warakuruzi. Heureusement que Dieu veille toujours sur nous. Ese muvandimwe, waba uzi impamvu utabona Yezu kandi Yezu ahora iruhande rwa buri munsi? Nuko wibanda ku by'isi bihita, ukibanda ku butunzi bw'isi, ukibanda kunda nka rupfa kunda, amafaranga akagutwara uruhu n'uruhande, ngewe ya miyaga n'imihengeri yinjira mu rugo rwawe, wa mwijima, amacakubira akaba yose, umwiryane, jugujugu, bombori, kwikubira, gusesagura, gaspillage, akavuyo, bityo ukabukinguriye shitani, icyo gihe Yezu akaburizwamo imbere y'inda, imbere y'ayo mafaranga. Birababaje. Muri Afurika hirya kure cyane mu kigo cy'amashuri havutsemo ibibazo bikomeye gutumvikana kuri directeur na intendante. Intendante ni wakiraga amafaranga abanyeshuri birumvikana, agahaha, akamenya imirimo y'igikoni. Umuyobozi we rero kubera igitugu yagiraga nuko agufatira za nshingano zose za intendante, atangira kwakira aya mafaranga y'abanyeshuri no kuyabika. Ntiyaciye kabiri ubwo intendante we atangira kuri icyo akora, kuko umuyobozi ari uri kubyikorera byose. Nuko umuyobozi rero ntiyaciye kabiri aza kuzanamo ikimenyane. Abana bamwe ntibariha amafaranga y'ishuri uko bikwiye kubera ko aziranye n'iwabo, abandi bana bakirukanwa. Abana bamwe abanyeshuri batangira guhinga urumogi munsi y'ikigo cy'ishuri, abandi bakajya bacika ikigo no kwishora mu ngeso mbi kubera nyine ko wa muyobozi inshingano zamubanye nyinshi. Ntabwo yongeye gukurikirana imyitwarire y'abana, discipline, ahubwo yibanze ku by'amafaranga. Ntibyarangiye se intendante yigendeye, abarimu bamwe birabagora kwihanganira ako kavuyo barigenderera nabo, ndetse n'abandi bakozi benshi baragenda, n'abanyeshuri bamwe baragenda. Mbese akavuyo kaba kose muri icyo kigo kurenza akavuyo k'abaheburire n'abagereki. Directeur abonye ko agiye guseba, atangira kubifatanya byose birumvikana, kuyobora, kwigisha, kujya mu gikoni, kubara amafaranga, guhaha, mbese abatutravo byose arabikora, kuko nyine abakozi bagombaga kubikora barigendeye. Mbese babyeyi nimumbwire, uyu mudirecteur imirimo yose azayishobora? Ese abanyeshuri bazamera bate? Bazatsinda ko hari ku ubwenge hipakiyemo akavuyo n'imico mibi y'uburara? Muyobozi, soma ibyanditswe bitagatifu. Uyu mudirecteur yumvise amasomo ya none akayishyira no mu bikorwa birumvikana y'ukuntu intumwa ku ikubitiro zashoboye gukemura iki kibazo cy'inda n'amacakubiri. Yakagombye kwiyoroshya, akareka gufunga umutwe n'umutima, akareka kwikubira no guteza akavuyo mu bakozi, agaca bugufi, akumva ko ntawe ushobora byose ku isi. L'humilité, kuba perezida, ukaba secrétaire, ukaba umubitsi, byose ukabyirundaho. Ntabwo ushobora kwegukira umurimo kubara amafaranga yonyine, kwirirwa wiruka ku bintu ku manywa, nijoro ukarara wiruka ku bantu, ngo uzagira ubuzima. Nta sengesho ugira, Imana warayitaye, ubwato bwawe bwaba buri hafi kurohama. Ese babyeyi, ibintu byo kwikubira ubutegetsi byadutse bitanihe nawo mugabo ubwira umugore we ati, madame iminsi yose uzajya uteka, uretse kuwa gatanu nanjye nzajya nkusimbura mu gikoni, akaba ari njye uteka kuri uwo munsi. Ariko atari urukundo abigiriye nk'aho umushefu ushaka kuba umugaragu nyine ngo abe yafashe umugore mu ruhure, ahubwo akabikora kubera ko ku gasoko k'iwabo babaga inka kuwa gatanu, nuko kugira ngo uwo mugabo azabe ari utekeye inyama kuwa gatanu nyine no kuzigabura. Ye baba we, ngaba abagabo bakwitekeye, ngaba abagabo bagabura inyama gusa, abana bagahabwa amagufwa. Mbega ihaho ry'abagabo baraha babyeyi. Ese ubushefu bwanjye ngewe ni uguhabwa icyubahiro, bakamfukamira, bakangaragira, ngakira nkarundanya ibifaranga, inda ikegukira imbere, sinongere kubona neza imbere, sinongere kubona abandi, sinongere kubona Imana, sinongere kubona hakurya y'ubu buzima. Icyo gihe nzaba ngeze kure. Ese ngewe ntawe nashatse kwikubira, ngashaka guhishira amafuti yanjye, ingeso mbi, ngashaka kubitwikiriza ubuyobozi n'imirimo nihishamo. Ubwato bwanjye bwa bugiye kuruhama. Muzacunge babyeyi, iyo ufashe multiprise ukayicomekaho ipasi, ukayicomekaho firigo, ukayicomekaho filtre, ukayicomekaho poste soude n'ibindi byinshi, ihita iturika igashya kuko iremerewe. Byibuze bigusaba stabilisateur kugira ngo umenye neza ingano y'umuriro winjira n'usohoka, hato inzu yawe itaza gushya. Ngicyo cya gisubizo cy'amasomo y'uyu munsi. Distribution des tâches, cahier de charge. Buri wese akamenya inshingano ze kandi akazitaho mu rugo, bose bakaza guhuriza hamwe. Unité dans la diversité, bakunga umwe bw'abana b'Imana. Umuhanga ati, iyo ushaka gusuzuma umuntu umurebera ku bintu bibiri: amafaranga n'ubuyobozi. Umuha ubuyobozi ukamuha n'amafaranga, uhita umubona ako kanya. Hari abahita bahemuka, ariko hari n'abandi babyitwaramo neza. Ese ngewe nduwuhe iyo mbonye ku ifaranga, cyangwa iyo bamanyuriye ku buyobozi mba umugaragu, umudiakoni nka Stefano na Yezu, cyangwa mpita mpinduka umutegetsi nka Pilato, Neroni cyangwa Hitireri? Ibaze nanjye nibaze.
hari amategeko 10 ari mu rurimi rw'igifaransa nifuza gusorezaho aranga umuyobozi mwiza. Bati si tu veux être un bon chef tu dois 1. savoir motiver ton équipe, gususurutsa mukorana ntube kibihira. 2. valoriser les compétences de tes subordonnés, kubyaza umusaruro impano z'abuyobora. 3. te faire respecter et aimer à la fois respecter, kwiyubaha ukubaha n'abandi. 4. aller souvent au terrain, kuva mu biro ukegera abaturage, apostolat de proximité. 5. mettre chaque subordonné à l'aise de son travail, guhumuriza nka Yezu nta gukangata. 6. les écouter souvent pour mieux les comprendre, ukaganira nabo kenshi ukumva ibibazo n'ibisubizo bafite. 7. organiser, déléguer et responsabiliser, gabura imirimo ntuyiharire wenyine. 8. conseiller et conseiller encore avant de sanctionner, umuyobozi nushishoza agakosora ahanura atari uguhana ahanagura cyangwa ahanura. 9. rendre objectivement compte à ta hiérarchie, kwimenyereza gutanga raporo nzima ku bagukuriye, hapana ibintu byo gutekinika byaje ubu ngubu amaraporo yuzuyemo ibinyoma. 10. assurer une bonne communication interne et externe, kuba umuntu mwiza, umunyamahoro. Umuyobozi nuyobora abashinzwe ku Mana, abari hafi n'abari kure, abahuriza hamwe nk'uko Yezu atubumbira hamwe, aho icyaha cyari cyaradutatanyije Yezu akatuhumuriza agatubumbira hamwe. Muyobozi, va ku giti dore umuntu, va mu migati uhabwa ukarisya neza, va kunda ugarura umutima, va mu cyaha ugarura ubumvikane n'ubumwe, mu rugo rwawe, ku kazi, mu kigo, mu mutima wawe. Yezu araguhamagara ngo umukorere. Amen. Urakoze Yezu. Mwese mugire imigisha n'amahoro by'Imana, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diocese ya Cyangugu.